twongeye kubashimira inshuti zacu, twongeye kwishimira kongeye kubana namwe. Ikaze ikaze dukomezanye. Twagiye icya mbere kirabaza kiti iki cyapa gisobanura iki? A iravuga ngo umuhanda uzenguruka, B igice cy'umuhanda uzenguruka, C aho banyura bazengurutse, D ibisubizo byose ni ukuri. Igisubizo aho banyura bazengurutse, kuko uyu ntabwo ari umuhanda ahubwo, kuko n'ibyapa byerekana aho ugiye kugera cyerekana ko ugiye kugera aho banyura bazengurutse. Icya kabiri kikavuga ngo iki cyapa gisobanura iki? A iravuga ngo iteme ridahoraho, B umuhanda utaringaniye, C umuhanda winjira mu kuzimu, D ubutaka bworoshye. Igisubizo kikaba umuhanda utaringaniye, kuko dodan ubundi ni umuhanda utaringaniye cyangwa umeze nabi. Icya gatatu kikagira kiti iki cyapa gisobanura iki? A umuyaga w'intambike, B urusaku rwo mu muhanda, C ikibuga cy'indege, D ibisubizo byose ni ukuri. Igisubizo ni umuyaga w'intambike, kuko n'ubundi umuyaga uhuhutambika, ntabwo umuyaga uhumanuka cyangwa uzamuka, uhuhutambika. Ikindi kikagira kiti iki cyapa cya kane, iki cyapa gisobanura iki? A iherezo ry'inzira y'abanyamaguru, B iherezo ry'umuhanda urombereje w'ibice byinshi, C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo kirimo. Kiravuga ngo ni iherezo ry'umuhanda urombereje w'ibice byinshi, kiri mu byapa biyobora. Icya gatanu kivuga ngo iki cyapa gisobanura iki? A iherezo ry'umuhanda w'ibyerekezo bibiri, B iteme rinini kandi rirerire, C ifungana ry'umuhanda, D iherezo ry'iteme rifungana. Igisubizo kikaba ifungana ry'umuhanda. Tandatu kikaba ngo iki cyapa gisobanura iki? A isangano rifite ishusho ya T, B inzira idakomeza, C aho baterefonera, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ni inzira idakomeza, nicyo kiri mu byapa biyobora. Ikindi kikavuga kiti iki cyapa gisobanura iki? A inzira y'abanyeshuri, B abanyamaguru ntibemerewe, C agace k'abanyamaguru nta kinyabiziga, D hegereyeho abanyamaguru bambukira. Igisubizo kikaba ko hegereyeho abanyamaguru bambukira, kuko ibyapa bibura n'ubundi bivuga aho ugiye kugera. Ikindi kikagira kiti wakora iki ubonye iki cyapa? Iki cyapa kiri mu byapa byo gutambuka mbere, bakunda kucyita stop, nyine nicyo gutambuka mbere. A ikaba ngo guhagarara gusa igihe ibinyabiziga bikwegereye, B guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona, C guhagarara gusa niba hari abana bategereje kwambuka, D guhagarara gusa igihe ikimenyetso cyaka ari umutuku. Ni ukuvuga ngo ni uguhagarara niyo nta kinyabiziga ubona, kuko stop iravuga ngo mbere yo gutambuka urabanza guhagarara ukareba iburyo n'ibumoso biri mu muhanda ugiye kwinjiramo. Ikindi kikavuga ngo iki cyapa gisobanura iki? A umuhanda uguhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe cyangwa ahegereye icyome, B inzira ya nyabagendwa iri ku musozi ucuramye, C umuhanda utaringaniye, D umuhanda wangiritse. Igisubizo kikaba kivuga ngo uguhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe cyangwa ahegereye icyome, kuko niho uba ugiye kugera. Murakoze cyane, turabashimiye, twishimiye kubana namwe.